kwijambo. Kurikira ikiganiro ukuri kwijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva saa 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva saa 3 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro ukuri kwijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya n'ibindi byose wibaza kw'ijambo ry'Imana. Ikiganiro ukuri kwijambo mukigezwaho na Pastor Inyasi Irizerwa. Mwaramutseho neza mwese abakurikiye televiziyo Isango Star, by'umwihariko mwese mukurikiranye iki kiganiro cy'ukuri kwijambo. Amahoro y'Imana bane namwe kandi ubuntu bw'Imana bukomeze kuba muri mwe. Ni byiza ko twongeye gukora ikiganiro cyacu cy'ukuri kwijambo uyu munsi kugira ngo tubashe kongera kwiga ijambo ry'Imana nkuko dusanzwe turyiga. Ijambo ry'Imana yaduhaye ku isi kugira ngo tubashe kurisoma, tubashe kumva icyo ritubwira, tubashe kumenya ibyo dusomye byatwigisha ku buzima bwacu, tukabasha kubigenderaho cyangwa se bikagira icyo biduha nk'umurongo ngenderwaho mu buzima turiho hano muri iyi si, mu buryo nanone bwo kubaha Uwiteka Imana yacu, mu buryo bwo kumwubahisha ndetse no muri iyi si, kugira ngo tubashe kubaho navuga ko ari mu mugambi we. Kubaho mu mugambi w'Uwiteka rero ni ukubaha amategeko ye, ni ukumenya uko yabanye n'abandi batubanjirije, ni ukumenya icyo adushakaho muri rusange. Kuko yaba ari abatubanjirije, yaba ari abasekuruza bacu b'ukwizera, ba Aburahamu, ba Mose, ba Eliya ndetse n'abandi ntabasha kurondora none ahangaha kubw'igihe tuba dufite kitaba gihagije, ariko nk'uko dusanzwe twiga bike bike, ariko ibyo twiga nzi ko bitugirira akamaro nk'uko bamwe muri mwe mugenda mubyerekana mu butumwa mugenda munyoherereza. Mbonereho no kubashimira mwese muvuga muti ikiganiro rwose gifite icyo cyatwigishije, hari aho twari turi kandi hari aho twavuye n'aho tugeze kubw'inyigisho muduha muri iki kiganiro cy'ukuri kwijambo. Ni byiza kandi kwiga ni ibihoraho, ntabwo ari umuntu yiga rimwe ngo arangize ishuri, ahubwo kwiga ni ibihoraho, cyane cyane noneho nk'ijambo ry'Imana. Kuryiga ngira ngo ku muntu urikunda, ngira ngo tubona ukuntu bihora ari bishyashya, bihora ari bishya, kuko ubuzima bwacu bwonyine ni ishuri. Ubuzima turimo ni ishuri, ni ishuri ry'uko tuba duhanganye no kugendera mu byiza Imana yaduhaye ngo tugenderemo, ariko tugasanga nanone nk'uko Paulo yabivuze, ibibi bikadutanga imbere. Ntabwo ibyo bibi bidutanze imbere, njya numva bamwe bavuga ngo ibibi bidutanga imbere tukabikora, ariko ririya jambo naryo tuzarisobanuraho twumve umuntu uvuga ati mparanira gukora ibyiza, ibibi bikantanga imbere. Ibyo bibi Paulo yavugaga ni bya bindi bikurwanya nk'ibigeragezo. Ibyo ni bya bindi biza bije kurwanya cya cyiza uri gukora. Ntabwo ari cya kibi gituruka muri wowe ngo noneho ugikore, kuko ntabwo wakora ibintu bibiri icyarimwe ngo bishobore. Ntabwo wakora ikibi ngo uhite ukora n'icyiza ngo bishoboke, ahubwo ukora ibyiza. Iyo uri guharanira gukora ibyo byiza nk'uko ijambo ry'Imana ryabikwigishije, bya bindi biza nk'ibigeragezo bihangana na cya cyiza uri gukora, nibyo Paulo yavuze ati bibi bintanga imbere. Ibyo bibi bigutanga imbere rero, Uwiteka arahari bene data, no gusenga kugira ngo ahubwo icyo cyiza gihora kigurumana muri wowe gishaka kubaho, kugira ngo Uwiteka abashe guhabwa icyubahiro kubw'ibyiza ukora. Yesu Kristo akaza akakurwanirira, akakoherereza abamarayika bakarwanya ibyo bibi byose bikwitambika imbere. Kandi nk'uko Yesu yatubwiye ngo icyo tuzasaba cyose azakiduha mu izina rye, nibyo ibyo uzasaba byose azabiguha, kuko urugamba rw'umwuka ntabwo ari twe turwirwanirira. Satani yohereza ingabo z'umwijima, ariko Imana ikatwoherereza abamarayika b'umucyo bakarwana n'uwo mwijima. Kandi nk'uko Yesu yadusezeranije ngo niwe urangiza urugamba, koko tujya kubona tukabona Yesu Kristo aratsinze, ubuzima bwacu bugakomeza buhimbaza Uwiteka. Ni nacyo gituma twiga ijambo ry'Imana kugira ngo tumenye inzira yo gukora ibyiza ni iyihe. Uyu munsi rero ndagira ngo twongere twibande ku kintu cyitwa ijambo ry'Imana ryakagombye kugumana umwimerere waryo, cyangwa se hari iryo tudakwiye kwiga uyu munsi. Hari abantu dukunda kureba isezerano rya kera cyangwa se tukareba amateka yarangiye tukavuga ati se
ibi biracyadufitiye akamaro uyu munsi ku buryo twabyiga bikagira icyo bitumarira. Mwene data ndagira ngo tubitekerezeho twese kandi tunabyiga nk'uko ijambo ry'Imana riri butwereke, turebe amateka, kuko amateka nababwiye ko ijambo ry'Imana iyo uryize ukaryiga mu buryo bwawe wishakiye ushobora kutarisobanukirwa, ariko iyo uryize nk'uko riri, icyo gihe Imana iguhereza icyo twita guhishurirwa ibyo urimo urasoma, ugahishurirwa ibyo urimo urasoma kubera ko uri kuryiga uko riri, ntabwo uri kuryiga nk'uko wishakiye. Wenda navuga kuryiga uko riri, muzi ko hari ibitabo 66 biri muri Bibiliya. Ibyo bitabo 66 byose biri muri Bibiliya bigabanyijemo ibice bibiri, ari ryo sezerano rya kera n'isezerano rishya. Ariko nubwo tuvuga ngo ni isezerano rya kera n'isezerano rishya, aho hose harimo icyo twita amateka y'ukuntu Imana yabanye n'abatubanjirije uhereye kuri Adamu waremwe bwa mbere na mbere kugeza ndetse no mu mwaka wa 0, kuko kera babaraga basubira inyuma, niko nababwiye, kandi ni nako amateka bivuga, nako abyerekana. Kuva igihe Bibiliya yandikwaga mu 1804, amateka naho ngaho tuyatangirira. Ayo twavuga ngo tuzi dutangira gihamya ko ayo mateka yabayeho kandi anariho uyu munsi, n'ibimenyetso birahari. Nuvuga ngo mu 1804 BC, nukuvuga ngo uteranyijeho n'iyi myaka turimo igeze mu 3800 ishize. Nukuvuga ngo iyo myaka yose 1800 BC kuza kugera kuri 0, umanuka hahise hakurikiraho indi myaka twita AD. Ababizi mu mateka ni ukuvuga ngo nyuma y'urupfu rwa Yesu cyangwa se nyuma y'uko Yesu aza. Ni ukuvuga ngo gutera kuri 0 kugeza mu 2021 uyu munsi turimo, ayo mateka yose y'ibyanditswe n'iyo myaka biri muri Bibiliya. Ariko iyo tuvuga isezerano rya kera, tugarukira ku gihe Yesu Kristo yazaga mu isi, tugarukira ku gihe Imana itongeye kubwira abantu ati mufate ikaramu mwandike. Kuko uhereye ku 1804 BC ukageza muri 400 BC nta kindi gitabo cyongewe kwandikwa kugeza igihe Yesu Kristo avukiye. Muzi ko isezerano rishya ritangirwa n'amateka, twavuga ko atangirana no kuvuka kwa Kristo Yesu, ubwo Mariya yabonekerwaga na marayika akamubwira ko azabyara umwana kandi akazamwita Emmanuel, ari we waje kuba Kristo Yesu kugira ngo azacungure abantu. Akaba yaragaragaye, akaba ari umwami ndetse n'umukiza, ndetse akaba yaraje kwerekanwa ko ari nawe mwana w'Imana waje gucungura abantu. Uyu munsi rero ayo mateka ahereye kuri 5 AD duhita tuvuga ko ari isezerano rishya. Icyo nshaka kugira ngo rero twige uyu munsi ni ukureba turafata urugero rumwe rwo mu gitabo cya Zakariya kugira ngo twumve ese wa mwimerere w'ijambo ry'Imana w'isezerano rya kera ni nawo mwimerere w'ijambo ry'Imana dufite mu isezerano rishya, kugira ngo hatazabaho ikintu kivuga ngo ijambo ry'Imana hari ryabaye expire cyangwa expired cyangwa se ryarangije kubaho ritazongera kubaho. Yesu Kristo niwe wavuze ngo nta nyuguti nimwe igomba kuzavanwaho cyangwa se inyuguti yiyongeremo. Icyo gihe yabivuze nta n'igitabo na kimwe cy'isezerano rishya cyari cyandikwa. Ni ukuvuga ngo yabivugiraga ku isezerano rya kera ko ritagomba guhindurwa n'umuntu uwo ari we wese. Byaba bitangaje rero twebwe tumwubaha kandi tumwizera, dushaka no kugendera ku cyo dutegeka, dutangiye kuvuga ngo rya sezerano rya kera ntacyo rikitumariye nk'uko benshi bashaka kubivuga. Ahubwo navuga nti reka twige turebe icyo Imana ishaka kutwigisha mu isezerano rya kera. Erega ubuzima bwawe bushobora gusa nk'ubwo Yosefu yaciyemo. Icyo gihe nibuza amateka ya Yosefu, ibyo ari byo byose uzumva ko Imana itigeze itaratereranye Yosefu, nawe uyu munsi itagutererana. Kubuza amateka ya Yosefu rero bizagufasha kwiringira Uwiteka Imana yawe. Nibuza amateka ya Dawidi, nibuza amateka ya Yobu, nibuza amateka yose ari mu isezerano rishya, ayo yose ashobora gusa n'ubuzima ubayemo uyu munsi. Mwene data,
ijambo ryanditswe mu isezerano rya kera ry'Imana rikaba rigufashije muri ubwo buryo kugira ngo ugume kuri rwa rutare wubatseho. Kubera iki? Kubera ko wamenye ko hari uwabanye n'Imana mu myaka 2000 ishize, mu myaka 3000 ishize, mu myaka 4000 ishize, wabanye n'Imana akageragezwa nk'uko uri kugeragezwa nawe uyu munsi muri iyi si. Kandi kumva ko icyo kigeragezo gikwiye kwihanganirwa, ukumva ko Uwiteka atagutaye, ahubwo hari umunsi, uwo munsi utegereje wo gutabarwa uhari, nk'uko n'abandi ubona mu isezerano rya kera baje gutabarwa, nk'uko Yobu ndetse na ba Yona tuzi ingero zabo, tuzi amateka agiye atandukanye. Uyu munsi turareba wenda nkihuse, turebe mu gitabo cya Zakariya mu gice cya mbere, turahera ku murongo wa 7, turebe ijambo Zakariya yandikiye Abisiraheli muri 600 BC. Ni ukuvuga imyaka 2620 ishize. Iri jambo nibwo yaryandikaga, ariko mu kuryandika kwe yabwiraga Abisiraheli bitewe n'ubuzima bari barimo uyu munsi. Ariko iri jambo ikigutangaza ni uko ushobora gusanga n'uyu munsi hari abantu bari mu buzima busa nk'ubu ngubu, ariko bakaba batangiye gutakaza icyizere, bakajya mu byiza kugira ngo bikemurire ikibazo, ariko Uwiteka iyo akigwambitseho ukuboko kwe, navuga ngo gira ukwihangana, isaha nigera azagutabara. Hari igihe Imana ikureka ukaguma mu byo urimo uyu munsi kugira ngo irebe ukwizera kwawe aho guhagaze. Kandi hari n'igihe Imana ikureka ukaguma mu byo urimo uyu munsi kugira ngo ikwereke ndetse na ba bandi witaga ko ari inshuti cyangwa se witaga ko ari abavandimwe ko wabibeshyeho, ko aribo bagutabara. Kandi Imana iravuga ngo wiringire umwana w'umuntu avumwe. Ushobora kuba uyu munsi wiringira ko umuturanyi cyangwa se umuntu ufite icyo mufana yagukemurira ikibazo, ariko Imana ikakureka icyo kibazo urimo uyu munsi. Niba yabonaga ko wiringira abantu ukakigumamo umwaka umwe, ukakigumamo imyaka 2, ukakigumamo rwose imyaka 10, itegereje ko uhindukira ukavuga uti Mana ni wowe gisubizo nkeneye gusa. Na Zakariya yandikira Abisiraheli, twenda twihuse, reka turebe icyo Imana ivuga mu gitabo cya Zakariya igice cya mbere umurongo wa 7. Biravuga ngo ku munsi wa 24 wo mu kwezi kwa 11, ariko kwezi kwitwa Shebati, mu mwaka wa 2 wo mu ngoma ya Dariyo, ingabo ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Zakariya mwene Berekiya mwene Ido umuhanuzi riti: nijoro nagiye kubona mbona umuntu uhetswe n'ifarashi y'igaju ahagaze hagati y'ibiti n'imihadasi byo mu kabande, kandi inyuma ye hari amafarashi y'amagaju n'ay'ubugondo n'ay'imyeru. Maze ndabaza nti ibi ni ibiki nyagasani? Marayika twavuganaga aransubiza ati ndabikubwira. Umuntu wari uhagaze hagati y'imihadasi aravuga ati abo nabo Uwiteka yatumye kugenda isi. Marayika basubiza marayika w'Uwiteka wari uhagaze hagati y'imihadasi bati twagenze isi yose, kandi dore isi yose iratuje ifite ihumure. Marayika w'Uwiteka arabasubiza ati Uwiteka nyiringabo uzageza ryari kutababarira i Yerusalemu n'imidugudu y'Ubuyuda, kandi umaze imyaka 70 ubarakariye? Ahangaha turareba ijambo rimwe ryonyine rikubwira ko, navuga ko igihano cy'Uwiteka gishobora kumara igihe runaka kuko Uwiteka bishaka. Kandi impamvu turaza no kwisanga hasi, uraza gusanga impamvu Uwiteka yabarakariye iyi myaka 70 yose kwari ukugira ngo abereke, kuko bari baratangiye gusenga ibigirwamana by'abaturanyi, bari baratangiye kwiringira abaturanyi ko aribo babaha igisubizo. Uwiteka arigendera haravuga ati reka mbibone noneho maze ndebe icyo biringiraga ko ari cyo kizabakiza ibyo batekerezaga ko byababereye igisubizo. Hanyuma Uwiteka arigendera amara imyaka 70. Ariko ahangaha umuhanuzi Zakariya aravuga ati yabajije uzageza ryari kurakarira ubwoko bwawe Yerusalemu, uzageza ryari kurakarira Abayuda ko hashize imyaka 70 yose ukibarakariye? Marayika w'Uwiteka arabasubiza ati Uwiteka nyiringabo uzageza ryari? Nuko yababwiraga kutababarira i Yerusalemu n'imidugudu y'Ubuyuda, kandi umaze imyaka 70 ubarakariye. Ngo Uwiteka
iyi ni Imana yasubije. Uwiteka asubiza marayika twavuganaga amagambo meza, amara umubabaro. Marayika twavuganaga arambwira ati, runguruka uvuge cyane uti, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, mfuhiye Yerusalemu n'i Siyoni ifuhe ryinshi, kandi ndakariye amahanga yiraye uburakari bwinshi, kuko narakariye Abisiraheli buhoro, ariko bo babagiriye nabi birenze urugero. Nicyo gituma Uwiteka avuga ati, ngarukiye Yerusalemu hafitiye imbabazi, inzu yanjye izahubakwa, niko Uwiteka Nyiringabo avuga, i Yerusalemu hazagereshwa umugozi. Ni ukuvuga ngo ahangaha Uwiteka yongeye abaha icyo nakita igisubizo cyiza nk'icyo bari bategereje, kubera ko barongeye bagarukira Uwiteka barasenga. Niko Zekariya yavugaga, avuga ati, ngarukiye i Yerusalemu. Iri jambo ritwibutsa iki? Ritwibutsa ko ibyavuzwe kuri Isiraheli icyo gihe, ibyavuzwe kuri Yerusalemu icyo gihe, Yerusalemu muribuka ko abari barimo baje kugera aho bagomera Uwiteka bavamo. Ariko muri iyo myaka 70 yose yabarakariye, iyo myaka yose umuhanuzi Zekariya yaje kongera ahishurira Isiraheli ko ibabariwe, yaje kongera ahishurira Yerusalemu ko ibabariwe. Ariko mu kubabarirwa kwabo byagenze gute? Ni ukuvuga ngo Uwiteka nubwo yavuze ati, reka mbashyireho iki gihano, igihano yabashyizeho, amahanga noneho yaraje araprofita cyangwa se abyungukiramo, ajya noneho kubabaza Isiraheli kurushaho, ajya kubabaza Yerusalemu kurushaho, ajya kubabaza Siyoni kurushaho. Hanyuma Uwiteka aravuga ati, ndabafuhiye cyane, kuko Uwiteka yarabakundaga. Muzi ko na Bibiliya ivuga ngo Imana ihana abikunda. Uyu munsi ibi ngibi ubishyize ku buzima bwawe, ubishyize ku muryango wawe, iri jambo rigaruye ukaryirebeshaho, wasanga nawe ushobora kuba umaze mu kigeragezo runaka, kubera ko wibeshye gatoya ugacumura ku Uwiteka, cyangwa se wibeshye gatoya ntiwagendera mu byo Uwiteka yakubwiye ngo ugenderemo, ukisanga muri icyo kibazo. Ariko icyo kibazo kikaba cyaraguheranye igihe kirekire, ukaba waravuze uti, gutabarwa ku Uwiteka kurihe? Mwene data, gutabarwa ku Uwiteka kurahari uyu munsi. Uwiteka ashobora kuza uyu munsi akagutabara, kuko wongeye kumutabaza, wamuhaye agaciro, kuko Uwiteka ntashimishijwe n'ibirimo birakugerageza uyu munsi. Ndetse n'abaprofise za ntege nkeya zawe, cyangwa se abumvishe ko za ntege nkeya zawe zije bakaza bakuyereka abari bo, bagatangira bagakurya kurusha ndetse na cya kibazo wari urimo, babandi wari wizeye, buryo Uwiteka nawe ntago abishimiye. Waba warabanaga n'abantu neza, wagera mu kibazo ukayakona ukabona abantu bose baraguhunze, abantu baragukundaga, wafashaga abantu rwose ukabona bose bakujeho, ariko wageze mu kibazo abantu bose baraguhunga. Wowe witabaje arakubwira ati, icyo kibazo rwose ntago mfite igisubizo cyacyo, kandi ashobora no kukigukemurira umunsi umwe. Mwene data, uwo nguwo wimurakarira, ahubwo noneho komeza ushakisha Uwiteka, ubwira Imana yo mu ijuru, uyibwira uti, Mana ndagarutse, nkeneye ijambo ry'ihumure, nkeneye ijambo ry'ihumure ryo gutabarwa. Uwiteka ntago yaretse abana be, Uwiteka ntaho yagiye. Bira nitubwira ngo aho 2 cyangwa se 3 bateraniye, Uwiteka bari hagati yabo. Yesu Kristo yaje kugira ngo tubone ubuntu bw'Imana. Yesu Kristo yaje kugira ngo twegere ubwiza bw'Imana birushijeho. Kera twashakiraga Imana mu rusengero rw'i Yerusalemu, ariko uyu munsi rw'imibiri yacu nizo nsengero za Mwuka Wera uri muri twe. Uwiteka ntari kure yawe rero, wikiheba ngo uvuge ngo ikigeragezo cyaramperanye, wimera nk'abari bari Yerusalemu, ngo uvuge uti, tuvanye umutima wacu ku Uwiteka. Ahubwo noneho tangira usenge, tangira wiyereke Imana. Uwiteka Imana aragutabaye, kandi Uwiteka Imana n'ejo bundi arakuvana mu byo urimo byakugerageza. Icyo nashaka kubereka nuko ijambo ry'Imana riracyafite umwimerere nka wa wundi, ntaho ryagiye. Ntago ushobora kuvuga ngo umwimerere wa kera. Iri jambo dusomye uyu munsi ryaguha muri makeya ihumure mu buzima bwawe, ryanditswe mu myaka 2600 ishize.
uyu munsi rero mwene data nakubwira ngo fata Bibiliya wige usome urebe icyo Imana yabwiye abasekuruza bacu bo kwizera, abahanuzi nka ba Zakariya, abahanuzi nka ba Mosi, abahanuzi bose nka ba Hoseya n'abandi, uko bagiye bahanurira abantu b'Imana bari bariho muri icyo gihe, ni nako uyu munsi bashobora kuguhanurira kandi ubwo buhanuzi bukakubaho. Ni nako uyu munsi bashobora kukubwira ati Yesu azaza, wowe warangije kumenya ko yaje ariko bo baravuga ngo azaza, kuko yaraje nk'uko babivuze kandi tuzi akamaro ke. Mwene data, reka dusoze iki kiganiro tuvuga tuti reka ijambo ry'Imana umwimerere waryo uhore ku mutima wawe. Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe nanjye Pasiteri Zergunyasi, naho ubutaha mu kiganiro cy'ukuri kw'ijambo. Ukuri kw'ijambo. Kurikira ikiganiro ukuri kw'ijambo kuri Isango Star TV buri wa gatandatu kuva 3:30 za mu gitondo na buri ku cyumweru kuva 3 za mu gitondo. Gukurikira ikiganiro ukuri kw'ijambo bizagufasha gusobanukirwa ukuri kw'amateka ya Bibiliya, ukuri kw'ibitangaza Imana yakoze bivugwa muri Bibiliya, ukuri ku buhanuzi bw'Imana buvugwa muri Bibiliya n'ibindi byose wibaza ku ijambo ry'Imana. Ikiganiro ukuri kw'ijambo mukigezwaho na Pastor Inyasi